Aka kanya nawe ushobora kuba wabona inguzanyo irenga 600,000 nta ngwate, kubera ko muri aka kanya MTN yabyoroheje. Upfa kuba ufite simukadi ya MTN kandi ikubaruyeho. Nshuti bavandimwe, nagira ngo mu by'ukuri mu gihe waba uramutse ushatse igishoro, nta kindi bisaba. Ibi ngibi bisabwa cyangwa se aya mafaranga atangwa nta ngwate. Tugiye kuba rero twabereka uburyo aya mafaranga ashobora kuba yahabwa. Ni nk'aho ari inguzanyo, ariko iyi nguzanyo ikaba itangwa nta ngwate. Gusa reka tubanze tubasabe, nyaboneka nimutarakora subscribe, ukore subscribe kugira ngo video zacu zose ujye ubasha kuba wazikurikirana umunota ku wundi. Kandi niba urakoze subscribe ukaba utarakanda ku nzogera, ubashe kuba wakanda kugira ngo uje notification ya video zose dushizeho. Reka nyuma y'aka kananga tuze kuba twakomeza kugira ngo ibintu byacu bikomeze kuba byagenda neza. Nshuti bavandimwe, turabakunda, mukomeze kuryoherwa na video zacu nziza cyane, kandi iyi nkuru uze kuba wayisangiza abandi nabo bibonere amafaranga. We lift our voices high, praising God on high. Mugaira nkore mugaira Yesu wanjye. Kora subscribe, like, share na comment kuri channel yacu. Ibi nibyo twababwiraga. Mu by'ukuri niba uramutse wifuza aya mafaranga, nta kindi uri bukore, kanda ku *182# ukomeze. Noneho uraza kuba wabona urutonde rw'amagambo, hariho kohereza amafaranga, kora amafaranga. Noneho uraza kuba wajya kuri 5 ahanditse serivisi za banki. Ni ukuvuga ngo muri serivisi za banki hariho urundi rutonde. We uraza kuba hari ahantu handitse inguzanyo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Nurangiza gusa, reka tubanze tubase, nyaboneka nimba uzi ko uri umwambuzi, nyaboneka aya mafaranga ntabwo witegura kuba wayahabwa, kubera ko nyuma yaho umaze gufata ingwate ntuyishure, kuvuga ngo bahita bagushyira muri CRB. Rero niba utifuza ko bagushyira CRB, urasabwa kuba wafata aya mafaranga nubwo atagira ingwate, ukabasha kuba wakwishyura. Mu gihe rero udateganya kuba wabishyura, ni ukuvuga ngo ushobora kuba wayafata bakagushyira mu kato kugeza igihe uzapfira, kubera ko nta kindi gikorwa wahabwa cyangwa se na serivisi wahabwa utarishyura aya mafaranga, nka serivisi y'ibyangombwa by'ubutaka, serivisi ya za viza, ibyo byose. Ni ukuvuga ngo aho wajya hose, uko wabigenza kose, ukuvuga ngo aya mafaranga nubwo bari kuyatangira ubuntu, ntabwo ushobora kuba wayambura, ntabwo ushobora kuba wayariganya, kubera ko ni ukuvuga ngo ikintu cyose, nimero yose ikubaruye ndetse na nimero y'irangamuntu, ko ngo bahita bagushyira muri sisiteme. Ibyo kuvuga ngo rero uraguza 600,000,000 zose, 600,000, miliyari, ubashe kuba wagenda ujya ahandi, ni ukuvuga ngo ibi ngibi ntabwo bishoboka. Ese aya mafaranga bayaha umuntu umeze ute? Ninde baguza? Biba byagenze bite kugira ngo babashe kuba bakuguza? Kugira ngo babashe kuba bakuguza rero, ni uko uba umaze igihe ukoresha serivisi za MoMo Cash, ubitsa kuri MoMo Cash. Iyo rero ufite igihe gihagije warabitse kuri MoMo Cash, ubasha kuba wahabwa aya mafaranga. Nshuti bavandimwe rero, turabakunda. Icyo tugusabye wowe, kanda *142#, none uje gukurikiza amabwiriza, ukande kuri 5.